abantu benshi bakunze kubona amatara yaka ku binyabiziga ari menshi cyane imbere cyangwa se inyuma ndetse no mu mbavu. Aya matara nuyabona uzavuge ko ugiye guhura n'imodokari nini cyane. Icyo twita amatara ndangabubyimana ndangarumbarare. Amatara ndangarumbarare ashyirwa ku binyabiziga bifite ubugari bwa metero kabiri na santimetero cumi, noneho ndangabubyimba ni ya matara uzabona imbere y'ikinyabiziga yaka ari menshi. Ndangabubyimba agashyirwa ku bifite uburebure bwa metero esheshatu. Abasha kugaragara ku metero 100. Iyo tuvuze ndangarumbarare nayo ngaya agaragara mu mbavu y'ikinyabiziga yaka ari menshi. Noneho ndangabubyimba nayo ngaya yakagaragara ari menshi hejuru.